Mobutu Sese Seko Ngbendu, l'homme de l'unité nationale, le maréchal. Raison nangai ya kokuta na cordon awa eloko ya liboso ezali adhésion nangai personnellement na kati ya mouvement AFC M23. Pambate pona nini kotala par rapport ya idéologie et la vision qu'a l'AFC M23. Nakoloba nazalaka déjà membre ya mouvement AFC M23 parce que je suis aussi un grand révolutionnaire. Nasololi na mokonzi na biso cordon nanga eloko na moni ya motuya ezali azali na vision ya kondo maréchal Mobutu. Il y a unité nationale, il y a pour refaire unité nationale et que bana ya Congo baza ya kokabonate bikolo za ya kokabonate tozonga bomoko. Pambate na bomoko nde tokolonga nde kotokotonga mboka na biso. Na moni que par rapport à idéologie wana na moni aza ko incarner pena mwana ya maréchal sur le plan idéologique yango eloko na sepeli ya motu ya mingi yango wana et puis ya mibale kotala lolenge aza kokamba lolenge kimia ikoti na kati ya mboka oyo nde yango penza epesi biso esengo monene kokanisa susu mokolo monene ya lelo oyo toza ko célébrer papa na biso Simon Kimbangu kiangani mokolo monene ezali azali parmi bazali premier révolutionnaire ya Congo awa parce que toyebi etumba oyo ya bundaki mokolo ezali mokolo ya monene donc toza ko célébrer révolution na biso elongo donc voici voilà message na kopesa na ba congolais nyonso bana ya kondo maréchal parce que maréchal azaki tata ya école mouvement na bino yango awa idéologie ya kondo maréchal Mobutu Sese Seko yango oyo nde bazali ko sala continuité na yango na pesi mbela na bandeko nyonso na ba collaborateur nyonso ya kondo maréchal Mobutu pe bana nyonso ya ekolo na biso ya Congo bipai na bipai bozali oyo ya bino délivrance ya biso nyonso ya mboka oyo yango tolanda biloko bato bakoloba te awa ekolo ezali te baza kotala moto asongolo pakala te tozali biso nyonso bakongolais oyo ezali important tozala ini po totonga mboka na biso na idéologie ya sika na vision ya sika oyo toza kokota na yango. Merci. Nk'uko mumaze kubyumva rero ahangaha ni Hervé Joseph Mobutu Nzampa akaba ari umwe mu banyepolitike bakomoka mu muryango wo kwa Mobutu Sese Seko Kuku Ngendo wa Zabanga akaba rero nawe yaje kujoininga AFC M23. Kiriya ni ikimenyetso cyerekana yuko AFC M23 atari abanyarwanda ahubwo ni abanyikongomani bishyize hamwe kugira ngo baharanire iterambere, baharanire amahoro, baharanire uburenganzira rusange mu gihugu cyabo cya Kongo. Iyo rero Hervé Joseph Mobutu Nzampa aje akurikiye rero abandi baherutse kuza benshi guturuka hirya no hino muri Kongo cyane ko nk'uyu umuyobozi wa AFC M23 ni umuyobozi ukomoka muri Kongo hirya ntago ari uwo muri hano iburasirazuba uwo nawe yaje rero aturutse iyo hirya iyo ngiyo hari n'abandi baje kandi baracyanaza icyo rero twakwifuza ni uko Kongo yakumva ijwi ry'abana bayo ni uko Perezida Tshisekedi yakumva neza ko hari icyo abantu bose barekarama atari inyota y'ubutegetsi atari inyota y'intambara ahubwo hari kitagenda neza icyo kitagenda neza rero afatanije n'amahanga nk'uko bimwe mubwira bakagishyira hamwe kigashakirwa igisubizo. Ese mwe ntago mubona niba abanyarwanda bakata imbibi abagiye muri Uganda baratujwe bahabwe n'igihugu abo nta kibazo bateje n'u Rwanda ntirurekara mu butaka bwabo ntirurekarama abo baturage nyine nuko byagenze babyakiriye gutyo abagiye muri Tanzania nuko abagiye i Kongo irashaka ubutaka bwabo kuko burimo amabuye y'agaciro muri bino binombe bya Rubaya za Warikare za Masisi ariko ntishaka abo baturage ba Minembwe nishaka abaturage bo muri izo nce zose ahubwo ishaka ko babirukana ikabambura ubwene gihugu. Rero nabo baravuga bati dushaka kubaho tukabaho dute nk'abanyekongo tugaharanira ubumwe bw'abanyekongo. Mwumvishe n'igihe General Chief Operation Commander wa
AFC M23 Major General Sultan Makenga yakiraga ba bantu bari barafatiwe Goma n'abandi bari barajoininze barangije course training mu kigo cya Rumangabo, yarababwiye ati dushyire hamwe tubohora igihugu cyacu, turi abakongomani, nta bwoko, nta rurimi dushaka, icyo dushaka nuko Kongo yacu ijya mbere. Turabifuriza rero rwose ko nabo babyumva gutya bagakora ibishoboka igihugu cyabo kigatera imbere. Ngayo nguko rero murakoze mwibuke gukora subscribe, ndabakunda cyane. Ciao ciao, naho ubutaha, bye.